anda kuandi anganda vyuka ne kande ndunguruse gutya sanga umuntu yimanitse yaje mu gitondo ngo afite ikamba iriya yahuje afite n'inkota we yaje akwica umugore amara kumwica naho gahita yimanika. Baturage batuye mu mudugudu wa Rebero akagari ka Nyarurama mu murenge wa Kigarama bavuga ko ngo baje kumva induru ivugira ku rugo rw'umugabo uzwi nka Papa Ange ngo bajya kureba bagasanga uyu mugabo yamaze kwimanika mu mugozi karengo yashizemo umwuka nk'uko babigarukaho. Ntse gutya mvuye mu miduha ngezemo hano hagati murano uyu mama wawe mbona yuhanya cyane afite igihunga ndamubaza ati se kuri kwirukanka ubaye cyaraceceka itahamagara mama wa hariya nimba ari mwene nyina aramuhamagara cyane magara ara kumwembe mpagaze kumwe ngiye kubona hashize akanya gato nkimara kwambuka ngeze mu rugo mbona arimo aramanuka hariya mu gihe ageze hano hagaze nkaha mpagaze haramuga ngiye kumva numva induru yavuze induru ikubise n'ubwano bise bahurura bose baza biruka mbona binjiramo abandi biruka nk'abandi biruka wewe numvisha induru ndi gusenga ntago namenye uko bigenze usibye umwana uvuye ku ishuri Portugal ku ishuri ageze mu rugo aravuga ngo uyu mupapa bamwitaga Papa Ange ngo yiyahuye nje nanjye nje kureba nk'abandi baturage bose mba hano hakurya kubona umusozi twumvise induru zivuga ngo nimudutabare tujya ngo nabajura natwe rero twambutse tuza dukurikiranye iyo nduru dusanga nyine bimeze gutya manutse nonaha ubona abantu barunze hano nayingira ngo na wenda nayingira ngo ni umujura nabajura wenda bateye ngeze aha ngaha nanjye baravuga ngo umuntu yiyahuye naye ndungutse ndebye mu idirishya sanga umuntu ari mu mugozi. Muramu w'uyu mugabo yatangarije BTN TV ko muri uru rugo hari hasanzwe habamo amakimbirane ngo gusaba akajya kuyahosha ariko uyu mugabo agakeka ko kwiyahura k'uyu Papa Ange ngo byatewe n'ingurube yaje kugurisha ngo ibihumbi bigera kuri 90 ngo akaba ariho amakimbirane ashobore kuba yaturutse ariko nanone avuga ko uyu mugabo ngo yari yazanye icyuma ngo agamije kwica umugore we ndetse nawe agahita yiyahura nk'uko abigarukaho. Aba bantu uburyo babanaga rimwe na rimwe asangaga uriya mugabo yanywaga agasinda akaza akabahukamo akabiruka nkana ubwo ngubwo twe nk'imiryango rimwe na rimwe twagiye tugerageza kwinjira mu bibazo byabo tukabegeranya tukabunga tukagira ngo ibintu birarangiye ariko ubu ngubu tuvugana sinumvaga ko muri iyi minsi nta kibazo bari bafitanye anda kuba ndiganga ndabyuka neka ndebe ndungurutse gutya sanga umuntu yimanitse uriya mugabo ejo yagurishije ingurube 190 amaze kugurisha ingurube 190 bo amafaranga yayafashe arayajyana amaze kuyajyana aragenda we yari bega aragenda yari yasinze yaje mu gitondo ntago yaraye mu rugo yaje mu gitondo ngo afite ikamba iriya yiyahuje afite n'inkota we yashaka kwica umugore amara kumwica naho gahita yimanika. Iyi nkuru yamenyekanye ku isaa sita z'amanywa kuri uyu wa kane ariko byageze hafi saa 8 nta muyobozi n'umwe wari wagera aha habereye aya mahano iby'abaturage bo bavuga ko ngo ibingibi bitari bikwiye ngo byerekana kunanirwa k'ubuyobozi bw'ibanze bukorera muri aka gace abaturage tukahagera n'abayobozi bahita bahagera ngo niba baguhamagaye uri uwakuri umuyobozi we bamuhamagaye imbere yawe icyo dusaba turasaba ko abaturage abayobozi bakegera abaturage cyane ahari amakimbirane bakajya babegera. Uyu nyakwigendera asize abana batatu ndetse n'umugore ariko none amakuru BTN TV yaje gukura muri aka gace nuko uyu mugabo ngo yari asanzwe arwaye indwara idakira ariko ngo uyu mugore we ngo yari yamwimye ibipapuro byo kuba yajya kuba muganga cyane ko yari afite gahunda yo kujyayo uyu munsi bityo rero bikavugwa ko uyu mugabo kwiyahura kwe bikiri amayobera aho basaba ubuyobozi kuba bwakurikirana iki kibazo bakaba bamenya icyaba cyateye kwiyahura k'uyu mugabo cyane ko BTN TV yagerageje kuvugisha ubuyobozi bwo muri uyu murenge ariko nibidushobokere nta kindi nzi usibye kumenya ko uwo mukecuru aje atubwira ngo yiyahuye yishyize mu mugozi. Ngendi Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali. Ni mu rugo rw'umuturage witwa Perusi Kanenga utuye mu murenge wa Kiziguro. Ibi biraro nk'uko mubibona byambaye ubusa, gusa siko byahoze, dore ko ngo byahozemo inka zigera kuri enye harimo n'iyahakaga. Izi nka ngo zikaza gupfa umusubirizo nk'uko uyu muturage abitangaza, aho yabyutse ngo agasanga zatangiye gufatwa ndetse agahamagaza na veterineri ariko ngo bikaba by'ubusa bikarangira zose zipfuye ashingiye ku bimenyetso ngo bazisanganye ndetse n'ibyo bazikuye mu nda. Yemeza ko hari abagizi ba nabi bazishe cyane ko ngo izi nka zitawukaga zibe
yakoreraga muri uru rugo, gusa nanone akavuga ko nubwo bamusize ari umworo nyamara yari yoroye, afite n'impungenge z'umutekano we cyane ko ngo wakwicira inka zigera muri eshatu abashije kukubona nawe ngo atagusiga uri muzima. Nitwa Perusi Kantengwa, ntuye Kiziguro, murenge wa Kiziguro, akagari ka Gukomeye, umudugudu wa Umunanira. Ubuntu byagenze ni uko twabyutse tugasanga inka zose uko ari eshatu zarwaye, zigahita zikurizamo gupfa, kuwa gatanu ya mbere irapfa, kuwa gatandatu indi irapfa, nuko nyine zose zipfira icyarimwe. Umwe baza kuyitaba barayitaburura barayitwara arwaye, duhamagara veterineri araza zitera inshinge aziha imiti, kuwa gatanu iya mbere irapfa, kuwa gatandatu araza arongera atera imiti atera inshinge aziha imiti, nanone ziba zirapfuye. Ubwo rero bayibaze bayisangamo ibintu natwe tutaramenya ibyo ari byo. Ntabwo namenye ibyo ari byo kuko ni ibintu bibumbabumbye ngo byari byibumbiye mu kadeyi bihambirije, niba ari umukoba niba ari umukwege ntabwo mbizi, ariko biriho nyine biragaragara. Ariko bigaragare ko zahumanye kuko ntabwo wambwira ngo inka ziriwe ari nzima zirabyamye zirapfa. Natwe baduciye urwaho batwije, ubuse wambwira yuko umuntu yakwicira itungo akuretse akwifuriza ibyiza. Bamwe mu baturanyi b'uyu mukecuru batuye muri aka gace nabo bavuga ko bidasanzwe kuba inka zigera muri eshatu zapfira umusubirizo, bakavuga ko ari amahano babona yagwiriye muri aka gace. Hariho kugira ibyago, ibi byago bibaho, ugapfusha inka imwe indi nibura igasigara, sibyo? Ubwo ukavuga uti umuntu agize ibyago nibura iri irasigaye izamurundarunda, none se ubu twabivuga ngo iki? Ko byadushoboye ukuntu twabivuga, twarumiwe. Twe twabibonye nk'ibintu by'amahano yagwiririye urugo, twibaza ukuntu inka eshatu zipfira ingunga kimwe kandi ubona ko zirwaye uburwayi bumwe. Hanyuma rero iya mbere nyine yarapfuye, niyo yabanje inyana y'ishashi, bayitabye hariya bahera ko bayitaburura, ntibamenya bayitaburuye, bayitaburuye nijoro. Ubwo ngubwo mu by'ukuri nawe byaramushoboye, yabona yuko nta cyorezo, kuko no kugira ngo bazibage yagira ngo arebe neza amenye icyazishe. Nizeyimana Egide ni umuveterineri wageze kuri izi nka zitarapfa ndetse aranazipima. Tumubajije niba ari icyorezo cyaba cyarageze mu nka ntibabimenye, yadutangarije ko atari icyorezo ndetse ko ngo izi nka nta burwayi zigeze zigaragaza, uretse ngo ibintu bitandukanye birimo imifuka n'insinga basanze mu nda y'izi nka zimaze gupfa. Ya muri mwotosi twakoze ugerageje kwinjira muri uruganda imbere mu gifu imbere cyangwa se mu nda imbere, nta kibazo zari zifite, uretse igihe twasanze mu gifu imbere byari bifite ikibazo. Ubundi ahandi zari nzima, nta burwayi zagaragazaga ko zari zirwaye. Yakomeje kandi agira inama aborozi batandukanye kuba bakwihutira gushyira inka zabo mu bwishingizi, bitewe n'uko ngo bibafasha mu gihe inka yaba yagize ikibazo icyo ari cyo cyose, umworozi ngo ntabe yahomba burundu. Ntabwo ibyorezo biteguza, ntabwo ibiza biteguza. Uyu muturarwanda wese aho ari ava akagera, ibyo gushinga mu bwishingizi yabyihutira kuko ni ingenzi cyane. Izi nka zapfuye harimo iyahakaga ibura amezi atatu ngo ibyare, hakaba harimo n'indi ngo yari isanzwe ikamwa amata. Uyu mukecuru akavuga ko ngo aba bagizi ba nabi bamucishije ukubiri n'amata, akaba ari naho ahera asaba kumugira neza ngo wamushumbusha yaba amukoreye. Ariko nanone ku rundi ruhande avuga ko asigaranye ubwoba, bitewe n'uko ngo uguhemukira akakwicira inka ngo n'ubundi ari we wabashaka, cyane ko ngo atari bwo bwa mbere avuga ko amatungo yishwe n'abagizi ba nabi n'ubwo batamenyekana. Umuyange Jean Baptiste, BTN TV, mu karere ka Gatsibo. Umuturage witwa Nirora Speciose utuye mu mudugudu wa Gahengeri, akagari ka Karambi, murenge wa Muhazi, uvuga ko amaze amezi asaga atatu aseragizwa n'ubuyobozi nyuma y'uko akorewe urugomo na bamwe mu baturanyi be mu masaha y'ijoro, bakamenagura ibirahure by'inzugi n'amadirishya, bagafatwa nyuma bakarekurwa ngo baze kubisubizamo. Nyamara nyuma y'uko barekuwe, ubu bakaba barabyihoreye aha hera asaba kurenganurwa ibirahure bigasubizwamo. Kuri 21 z'ukwa cyenda nari ndi mu bitaro Rwamagana najyanyeyo umubyeyi, nuko abana barampamagara bati twatewe. Ntimwatewe n'iki?
ati abantu badutemaguriye inzugi, abantu badutemaguriye amadirishya, ati kandi twavugije induru, ati nta n'umuntu waduhuruye, turetse umugabo umwe nawe yaje yikingakinga ati kugira na batamwica. Bukeye tujya kuri ribu n'uwo mwana wari uraho wavuzaga induru. Arangije dusanga barahari, barangije no kubabaza abana bafunze. Nuko turangije rero ubwo ngubwo ngo abo ngabo barababajije babiri, bukeye nsubiyeyo barambwira ngo dosiye ngo bayohereje mu bushinjacyaha, baragenda rero ngo baraburane. Uko baburanye simbizi ntarangiza urubanza nigeze mbona, nanagiyeyo barambwira ngo nintegereze bazazibaha bazizane kuzizana simbizi, baritahira. Ubwo buri munsi ninde uvuze ikibazo mu nama, buri guhera icyo gihe mu kwa cyenda inama yabanje nahise mvuga ikibazo cyanjye, yikurikiyeho mvuga ikibazo, yikurikiyeho mvuga ikibazo. Ejo ndi haza n'inama y'umuryango wa FPR, nabwo ndabaza umva nabaye nyiragahondogo ku musozi, ni njyewe Sarukondo nanimereye nabi. Ubwo mba ngenda yibajije ubuyobozi busubiza iki? Ubuyobozi bunyandikira ibintu bitana biterekeranye, nawe afite urupapuro banyandikiye ngo raporo y'urugomo ngo rwakorewe ngo kuri kwa muganga imurambi ngo n'abaturage ngo ibirahure barabimenaguye ngo ibirahure by'abaturage ngo n'ibyo kwa muganga ngo n'ibyo bya Nira Speciose ninjye urega. Ariko aho nakigeje bambaje se ubundi uregera umusozi wose, aho kwa muganga urabahagarariye, aho mu baturage abandi baturage muri kumwe bameneye ibirahure bari hehe? Hari abahari se? Ntabwo nubwo ngubwo bavuze ngo umuturage ku isonga, nahagurutse ndabaye se umuturage ku isonga, ubundi ku isonga nti njyewe ibihe byinshi mbabwira ikibazo cyanjye, ikibazo cyanjye kirankomereye. Nk'ukuntu mba nimereye n'abana, imibu, umuyaga, imbeho mu nzu, imbeho yo ntiyabura, imibu iki, kandi na nijoro urabizi nijoro imvura iragwa, imbeho ntiyabura ndetse nyinshi. Mu kumenya impamvu ubuyobozi butakurikiranye iki kibazo, ku murongo wa telefoni umukozi ushinzwe imibereho myiza mu kagari ka Karambi Mukurarinda Vedasti yabwiye umunyamakuru wa BGN TV ko iki kibazo bakizi, ngo gusa bari bakiriye uburyo abakoze uru rugomo bashyira mu bikorwa ibyo biyemeje, ngo ariko nyuma y'uko babonye ko aba babikoze ntacyo bari gukora bikaba bigiye kurushaho kwihutishwa. Ya numva rero ahubwo twabanza tukamenya ngo ikigiye kuvamo ni iki, kuko ubu ngubu ntabwo nafata umwanzuro, kandi numva ko ikibazo imanzuro twagomba gufata kwari ukwahuza nk'uko bari baje, ariko mu gihe bitashobotse kuba yasanirwa imbabazi yarazitanze, nyuma y'uko imbabazi zitanze ariko akaba adasa n'ibibye, ntabwo twava ngo turarangara. Ni procedure tugomba gukurikirana, leta yihute, kuko nk'umuyobozi wanjye nawe impamvu yagize ngo hari impamvu ari abikurikirana na RIB, ubwo ntegereje umwanzuro muri solution. Urumva usibye ibibazo by'urugomo nk'ibi muri uyu murenge wa Muhazi, hakaba hagaragara bamwe mu rubyiruko rugaragarira mu businzi ariho akenshi haturuka uru rugomo. Fulgence Mubashankwaya, BTN TV, mu murenge wa Muhazi mu karere ka Rwamagana.